kubera ibibazo nari mfite n'ubukene bakavuga ngo kandi umuntu ugikuzimu ngo aba afite amafaranga menshi ndabona ariko ubwo kahita kanza mu mutwe wari utarakizwe ariko wajya kuzashaka Gitwaza akanyijyanira ikuzimu bakanyihera amafaranga ndangije ndacurikanyura Rwampara njya gushaka ngenda nyoboza mwandangiye kwa Gitwaza bakamute ngo nyuraho ku iherezo ngerayo yagiye ku mupfumu umupfumu aramurondora umupfumu amubwira ibiri mu nzu umupfumu mbese aramwereka akantu kose none ngo ikintu cyaje kumutangaza nuko amaze none Gitwaza ese nta bimeze bite ubundi ngezeyo aba protocole baranyinjiza nasanze amamodoka menshi ubona ko kuba abantu bo kwa Gitwaza kushaka kuhagera ikuzimu ubwo ndinjira maze kwinjira hasi hari huze njya hejuru turashize nditegereza ahari se Gitwaza icyo gihe yari atarinjira ariko yari ahari mbaza abantu se Gitwaza ariko ngo ndamukoreka naza ariko ngezeyo mbona baririmbye mbona baramye mbona ntarakizwa noneho Gitwaza bakoma amashyi kuko nk'umushumba baramwemera cyane yanga baramukunda atanjyana ikuzimu nge nigire gushaka amafaranga ariko ngezeyo hanyuma nakubonye kuri Beura washingiwe hanyuma nza kukubura wahise ujya hehe kuri Beura washingiwe nagiyeyo inshuro ebyiri nagiye ngiye kuvuga iyerekwa cyangwa se ubutumwa Imana ari yampaye ngeza ku bantu rero pafe ntacyo twapfuye nta n'ikibazo nakubonye kuri Beura washingiwe hanyuma nza kukubura wahise ujya hehe kuri Beura washingiwe nagiyeyo inshuro ebyiri iyerekwa cyangwa se ubutumwa Imana ari yampaye ngeza ku bantu rero pafe ntacyo twapfuye nta n'ikibazo nta butumwa nari mfite njyanayo kuko ntago ndi wa muntu ujya ku macano ngiye kuvuga ibyo ntabwiwe n'Imana ngo nyazengurukeho ni muri ubwo buryo rwose nta kindi kibazo hanyuma se kandi abantu tubona bazenguruka ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane akarinda aminura icyumweru avuga ubuhanuzi Imana ni kuri ivuga cyangwa ivuga buri munsi muri iyi minsi rero ubuhamya amaze kubona niboneye n'amaso yanjye cyangwa se ibyo ngenda mbona yego ntago najya kuvuga ngo Imana ntivuga buri munsi ishobora kuvuga Imana iravuga hari n'abavuga Imana itavuze bakayibeshyera hari abashaka kumenyekana niko navuga mbaje uti ko hari umuntu njya mbona uzenguruka amacano buri munsi ngo Imana yavuze hari umuntu umaze iminsi avuga ngo Imana zabaye nyinshi ntago ngewe nzi yakorera cyangwa ntago nzi kandi koko hari ibintu tureba muri iyi minsi ukabona umubundi ni Imana akorera ku buryo umuntu agahanura umuntu akavuga indimi umuntu akavuga ijambo yewe n'abantu bakabana kwihana ariko wamubona hirya gato nyuma y'isaha ukabona arimo arakorakora abagore b'abandi arimo arakorakora abakobwa b'abandi cyangwa ukabona umuntu arimo aratongana n'undi bagatongana bakenda no kurwana agomba kuvuga ngo imbuto nizo bintu batandukaniyeho kuko hari umuntu uba ufite imbuto nawe yavuga ijambo rimwe cyangwa ntavuge n'indimi nyinshi ariko Imana ikayishyigira kuko Imana iri kumwe nawe ashaka ukuntu agirana ubusabane n'Imana kuko tukiri aho ngaho uvuze umuntu by'umurangi hari umugabo w'inshuti yanjye dukunda gusengana cyane yarambwiye ngo turasuje mwese mukurikiye channel yitwa Nganiriza ndetse n'Iramiro TV amahoro y'Imana habane namwe muherere ku mpera zese zitandukanye
niba nyiri mu gitondo mugire igitondo cyiza, bari gicamunsi mugire igicamunsi cyiza, niba ari ijoro mugire ijoro ryiza. Tubifurije impagarike n'ubugingo mu izina rya Yesu. Hanyuma udafite amara umutima Imana irayaguha, wari urwaye Imana igukize, wowe wari ubuze ibyiringiro humura, Imana iracyashoboye kandi ishoboye byose, wikigirira nabi Imana iracyakora. Hanyuma duha ikaze mu majyepfo majyaruguru mwasa bwaryo umurengera bwaryo rwota Masimbi rya Sipora ku ntara gatandatu ndetse no muri mujyi wa Kigali by'umwihariko. Turavuga ngo tubaha ikaze, mwimve mikaze kuri iyi channel y'Iramiro TV ndetse na Nganiriza TV. Imbere ya kamera zacu turabona umugabo usize amavuta y'Imana, uriho umwuka wera w'Imana ndetse uje mu kinyejana nk'iki ngiki ari Imana imuhagurukije. Reka dutangire tumusuhuza, ntabwo ndi muvuga ngo ndaza kumuvumba. Reka dutangire tumusuhuza. Mugabo umeze ute? Meze neza ndashima Imana. Uraho urakomeye? Ndaho rwose ndakomeye ndashima Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma turabona usa neza. Urakeye? Urakoze. Yego. Hanyuma nakubonye kuri Beura washyingiwe. Hanyuma nyuma nza kukubura, wahise ujya hehe? Kuri Beura washyingiwe nagiyeyo inshuro ebyiri. Nagiye ngiye kuvuga iyerekwa cyangwa se ubutumwa Imana ari yampaye ngeza ku bantu. Rero pafe ntacyo twapfuye, nta n'ikibazo, ni inshuti ndamukunda, ahubwo impamvu itongeye kumbona ubwo nta butumwa nari mfite njyanayo, kuko ntago ndi wa muntu ujya ku macano ngiye kuvuga ibyo ntabwiwe n'Imana ngo nyazengurukeho. Ni muri ubwo buryo rwose nta kindi kibazo. Hanyuma se kada abantu tubona bazenguruka ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, akarinda Imana aminura icyumwe aravuga ubuhanuzi. Imana ni kuri ivuga cyangwa ivuga buri munsi? Uravuze ngo ngewe nta kwa mpamvu nahise nsa nkaho mbuze nuko Imana nari nkiri gusenga kugira ngo Imana impe cyo nabwira abantu. Hanyuma nkaba ari abantu ntabwo umuntu yo gusenga nuko basenga cyane, niyo mpamvu Imana ivugana nabo buri munsi. Bimeze biti tengo dukorera ubishije muri iyi minsi rero? Ubuhamya maze kubona niboneye n'amaso yanjye cyangwa se ibyo ngenda mbona. Yego. Ntago najya kuvuga ngo Imana ntivuga buri munsi. Ishobora kuvuga, Imana iravuga. Hari n'abavuga Imana itavuze bakayibeshyera. Hari abashaka kumenyekana, niko navuga. Ako Imana yanavuga buri munsi bitewe n'ibyo ishaka kuvuga. Hari ibyo yavuga uyu munsi bitandukanye n'ibyo izavuga ejo. Gusa ikunda gukoresha abantu batandukanye. Warumbaje uti ko hari umuntu njya mbona uzenguruka amacano buri munsi ngo Imana yavuze, Imana yavuze. Hari umuntu umaze iminsi avuga ngo Imana zabaye nyinshi. Ntago ngewe nzi yakorera cyangwa ntago nzi, kandi koko hari ibintu tureba muri iyi minsi ukavuga umubundi ni Imana akorera. Ku buryo hari n'abantu bamaze iminsi ukumva umuntu aravuze, ukumva umuntu arigishije aravuze ngijira abantu bari gukorera ngo ni irya Kamonyi, ngo ni irya Gasogi. Ariko reka mbabwire ngo mu ijuru rya Kamonyi ndahazi, we ni ijuru rya Gasogi niryo ntazi, ariko ijuru rya Kamonyi haramwishyamba kuko bundi haba ijuru ry'Imana. Hariya rero nabo abantu bakora nabi, basebya Imana cyangwa se bavuga iby'Imana itavuze, ntabwo tugoye kuweza mu ijuru rya Kamonyi. Ari aho naho kubaho. Abantu benshi barahakiriye, abantu benshi barahembukiye, ubutayu butarafungwa. Ntabwo ubwo no mu ijuru rya Kamonyi ntabwo bakwiye kujya kuhasebya, naho kubaho. Hari abantu benshi barahembukiye. Yego. Hanyuma uragira uti rirajuru rya Kamonyi naryo ntibarikwiriye, nibyo koko kuko abantu benshi barahembukiye. Hanyuma kandi ikindi Imana si radio bacara bafungura. Imana agari radio. Hanyuma wenda nko ngira ngo nze kubaza intego ya Nganiriza TV. Ubundi twamenyera umuntu uri mu mwuka w'Imana gute n'utari mu mwuka w'Imana gute? Twamenya ninde Imana itumye n'uwidatumye batandukanira he? Kuvuga ngo batandukanira ku mbuto. Imbuto nicyo aho hantu imbuto kuko urabona ushaka kubona umuntu ari mu rusengero. Nagiye mpura n'abantu benshi batandukanye. Umuntu agahanura, umuntu akavuga indimi, umuntu akavuga ijambo, yewe n'abantu bakabana kwihana. Ariko wamubona hirya gato nyuma y'isaha
ukabona arimo arakorakora abagore b'abandi, arimo arakorakora abakobwa b'abandi, cyangwa ukabona umuntu arimo aratongana n'undi, bagatongana bakenda no kurwana kandi ari arimo avuga Imana. Ese wa muntu wahanuraga usi umwe nigeze kubona ku ruhimbi arimo yigisha bimeze bite? Rero numva agomba kuvuga ngo imbuto nizo bintu batandukaniyeho, kuko hari umuntu uba ufite imbuto niyo yavuga ijambo rimwe cyangwa ntavuge n'indimi nyinshi, ariko Imana ikayishyigira kuko Imana iri kumwe nawe. Yego. Okay. Imana iguha umugisha. Uravuze ati umukozi w'Imana n'utari umukozi, kuko iyo umuntu atari umukozi w'Imana mbibutsa ari umukozi wa Satani cyane. Iyo umuntu ari umukozi wa Satani ikimugaragaza ni imbuto mbi yera. Byo yavuga byose, kuko twamenye neza ko n'abarangi barahanura kandi bamara guhanura. Nigeze natanga ijambo ry'Imana ariko ntanga buhamya bw'ukuntu twasenze iminsi 2 tumaze kuyisenga, haza kuza umuhanuzi amaze iminsi 3, aza kuza umurangi umaze iminsi 3 asenga. Twasenze 2 wazasenga amaze gusenga iminsi 3. Urumva we dusenze 2 turi gusenga Imana, we asenga 3 ari gusenga abarangi. Uyu muntu nawe afite ku mbaraga, yaraje kutuzimya. Hanyuma turajya ngo dutangarize abantu ko abavuga mwami atari ko bose ari abakozi b'Imana. Mu yandi magambo, ntago umuntu yaba ari umukozi w'Imana avuye guhanura ngasambane, ubu ntago abakiri umukozi w'Imana, bari umukozi wa Satani, ahubwo haba hari umwuka urimo umukoreramo. Tukiri aho ngaho, yego, abantu maze iminsi mbwira abantu, buri muntu ashaka ukuntu agirana ubusabane n'Imana. Kuko tukiri aho ngaho uvuze umuntu by'umurangi, hari umugabo w'inshuti yanjye dukunda gusengana cyane, yarambwiye ngo atarakizwa, yagiye ku mupfumu. Umupfumu aramurondora, umupfumu amubwira ibiri mu nzu, umupfumu mbese aramwereka akantu kose. None ngo ikintu cyaje kumutangaza nuko amaze gukizwa, ageze mu nzu y'Imana, yinjiye mu bihe byo gusenga, yagiye asenga cyane, bya bintu umupfumu yagiye amubwira n'abahanuzi barabimuhanuriye. None nk'uwo mupfumu aramutse aje ahantu bari gusengera akereka umuntu ibyo bintu, kandi n'Imana yo mu ijuru ikabasha kubyerekana, urumva atari ikibazo? Ni ikibazo. Niyo mpamvu rero dukwiye gusenga buri muntu wese, Imana ikamuha umwuka wera ubasha gushishoza, ukabona ko uwo muntu ibintu avuze ni Imana mu ijuru imukoresheje, nta barangi bamukoresheje, cyangwa se n'izindi mana z'ibigirwamana zimukoresheje. Hanyuma urakoze cyane ku mpuguro n'inama duhaye z'uko umuntu akwiye gusenga akegera Imana cyane, hanyuma akabaza Imana aho aherereye. Niba ari mu cyumba, ari gusengera mu cyumba runaka, bari gusengana n'umuntu wita umukozi w'Imana cyangwa se ari umukozi w'Imana cyangwa se ari umuhanuzi, iyi nama tuguhaye no kugira ngo wegere Imana usenge, waze abo muri kumwe abari bo, mu izina rya Yesu. Hanyuma urakoze cyane. Ndagira ngo muri aka kanya tukubaze kuri channel Yanganiriza TV, ko tukubonye ari ubwa mbere. Iyi channel ni ya Muhango kintu yo kuzajya dubonana kurwana, tubona abantu baje kuharira nka babandi batemarigwe. Iyi channel izajya ca hiki Yanganiriza TV. Bo murakoze. Abambonye ari n'ubwa mbere, kamanze nanabibwire. Banzo twibwire mugani, byari bincaye kwa turega tuvuze ibintu byinshi. Tuvuze ibintu byinshi kandi bikomeye kuko hari ibintu byinshi bitubyiganiramo. Amazina yanjye nitwa Mbabazi Jean Baptiste. Ndi umugabo ufite umudamu n'abana 2. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Warumbajije uti iyi channel yitwa Nganiriza ko tukunya ari ubwa mbere, koko ni ubwa mbere abantu bambonye, ndetse ndumva iyi channel navuga ngo ni shyashya. Nayize igitekerezo cyo kwita iyi channel Nganiriza, nifashishije umurongo uri mu gitabo cya Yobu ibice 33 duhereye ku murongo wa 14 kugera kwa 16. Haranditswe ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri, nubwo umuntu atabyitaho. Mu nzozi mwiyerekwa rya nijoro, igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo, niho yumvisha amatwi y'abantu
igashyira ikimenyetso ku byo ibigisha. Amen. Amen. Intego yayo rero ifite intego zigera nko muri 2 cyangwa 3. Ya mbere naravuze ntariko muri iyi minsi abantu bafite ikibazo. Bafite ikibazo Yego. kikamwe ngo cy'abahanuzi cyangwa se cy'imvugo y'Imana. Bafite ikibazo cy'ukantu bagize, bafite impungenge cyangwa se baba bibaza ariko nehe twakura ibintu bizima bitavangiye koko by'ukuri. Ntago nje kubemeza ngo mwumve yuko ngo ari ukuri, gusa je ndihamiriza ko warumbaje uti iyi cano niyo kurwana. Niyo kujya baza tukariraho noneho kurusha kunywa byeri. Kunywa byeri niyo gutukana, niyo gusebanya, niyo muhango. Ndahira ngo mbabwire ko iyi cano Nganiza TV ntago ari yo gusebanya, ntago ari yo gutukana, nta n'arubwo ari yo guhanganiraho. We namwe ngo Eliya yamvuze yansebeje, nanjye ubwo yansebeje reka njye kuringaniriza kuri iyi cano nafunguye ngo nanjye musebye. Ahubwo ndifuza ko abantu b'Imana bazaza bakaganira n'Imana kuri iyi cano binyuze mu ijambo ry'Imana, mu ndirimbo no mu buhamya no mu iyerekwa no mu mayerekwa. Nicyo kintu cyatumye ngira iki kibuza. Urabona maze umwaka, ndumva umwaka n'amezi 5 kuva mu mwaka ushize, kambaye ngo hari akantu k'ishuri nagiyemo nubwo katararangira neza kuko ngo nta muntu utanga ubuhamya itarasoza. Ariko muri iyi minsi muri uwo mwaka ubwo ndi kuva indi shuro ikindi cya kabiri gitumye navuga ngo Nganiza TV ndayifunguye. Kuva mu kwa 4 mwaka washize mpura n'iryo shuri nabonye byinshi kamwe ngo bikorwa n'abitwa abakozi b'Imana bitandukanye. Byane rero gufungura iyi cano. Ikintu cya mbere nagiye mbona abantu benshi bararuhiye mu nzu y'Imana, bafite ibikomere. N'ubu umuntu ugasanga afite nk'ibyaha, akajya nko kwatira umushumba we cyangwa kwaturira mwarimu we, ugasanga ibyo mwaturiye arabivuze kandi ngo ni mwebwe ngo na apotre n'iki. Ugasanga undi nawe nk'umu apotre, bishop, mwarimu, pasteur ahise afata za ntege nke umuntu aramwatura n'umudamu cyangwa umukobwa, agahita avuga ati mpise mubona agiye kumwaturira ibyaha nkaho yamufashije ngo amusengere amusabire Imana imbabazi, yewe amusengere amusabire n'imbaraga cyangwa se amuhumurize. Nawe ahise ajya kumubwira ngo basambane. Abantu bakibaza tuzaturira hehe, tuzabigenza gute? Ugasanga njye nagiye mbibona kenshi gatandukanye. Ndavuga ntari kubundi reka shinge TV channel yitwa Nganiriza TV. Icyambere cyo ku muntu wumva ushaka kubohoka, hari abantu baboshywe n'ibyaha, hari abantu baboshywe n'uburwayi bumaze igihe kirekire. Ndavuga nti reka kwizera, reka tuzamure kwizera. Icyambere ababoshywe n'ibyaha bature ibyaha, abantu basengerwe, abantu babuze aho baturira muze mwaturire kuri Nganiriza TV ibyaha. Umuntu woshywe n'ibyaha yabuze aho yaturira, uratura bakakuvuga, uratura bakagusiga, ngwino wature, numara kwatura usengerwe, numara gusengerwa Imana iguha imbaraga kandi iguha imbaraga zo kwirinda. Nicyo kintu numva, nicyo gitekerezo mfite, niko numva ashaka Imana ko yabigenza. Abantu kindi kibaruhije baruhijwe n'uburwayi nkuko nahoze mbivuga. Rero nge ndifuza ninginga Imana, naravuze tubundi ni gute noneho ikindi nagiye ngo mbona ubugambanyi bubera mu nsengero zitandukanye. Noneho iryo shuri nakubwiye nanyuzemo,
mboha abantu benshi nyine urumva harimo ubugambanyi, umuntu akaba yakubeshyira ikintu. Njye abapasiteri bagiye bagambanira abantu, barabafungisha, abandi barababeshyira, abandi babwira ngo basamaye bakabashyira inyuma y'itorero, abandi bakavuga ngo babarikodinze ngo bakabandikisha impapuro kandi nabo babizi ko babeshya. Mbirebye ndicara niha ubuhamya. Nibuka mvuka mu karere ka Gisagara, aho bita Gisanze, mu murenge wa Kibirizi. Noneho kugira ngo nkizwe naricaye ndabona inde muntu wanyereye imbuto kugira ngo mbashe kubona agakiza. Nari ndushye ndemerewe, ndi ipfubyi, nta mama nta data nta mushiki wanjye. Ndavuga n'ubundi kugira ngo nkizwe byanyuze he, byagenze gute? Njyewe ndashimira Imana yampaye agakiza. Ijambo ry'Imana Yohana ibice 3:16 ngira ngo abantu bose barawuzi, rivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ndashimira Imana. Hari indirimbo nigeze guhimba ivuga ngo mubo yakunze nawe urimo, mubo yacunguye nawe urimo, ntukajye wiheba ngo wiganyire kuko Yesu aragukunda. Nayihaye ko mubo yakunze, ndashima ko mubo yakunze nanjye ndimo. Nari mfite inimba nihebye cyane. Noneho umunsi umwe reka ntange akantu kubanyeho gatoya, kuko ngiye buriya mu buzima nta munyangire ngira. Nk'ubu hari abantu mba numva nkunze, muri abo bantu bose nkunze umwe akaba wenda ntiyumva mundi. Ni urugero ushobora kuba ngukunda, wenda Gilbert atagukunda kandi nanjye ndagukunda, ubwo ni urugero ngiye ntanga. Rero ngewe nimba ari n'amakosa meza ufite, ngiye mfite akantu kamwe nagukuyeho katuma niyo mpamvu rero na Gilbert mfite akandi kamwe namukuyeho gatuma nabizirikana, nubwo mwe mwamufite icyo mupfa ariko mwese sabwe kubakunda kuko rero mwangana giye ntabwo twangana. Ubuhamya rero ho gatoya, ubundi mu buzima nakuze kuva 2016 hari abantu nifuzaga kuba mvuga ngo Mana uwampa guhura nabo, kubonana nabo cyangwa gusuhuzanya nabo, tugasuhuzanya gurya gusa tukaganira. Kandi buri muntu ufite impamvu nagiye numva ashaka ko twahura. Buriya umuntu witwa Gitwaza, Apotre Gitwaza, ntago nzi ukuntu byagenda ariko muri nge hari impamvu ndayikubwira. Urayimbwira ndayimpamvu Gitwaza rwose. Gitwaza uriya na Ange Kagame. Ange Kagame? Umukobwa wa nyakubahwa perezida wacu. Nayaga numva wampa guhura nawe. Bo ibyo kuba mbivuze ntago ntibakeka ibindi, nge n'amarangamutima yanjye. Kuko umuntu kandi wanabikeka ntacyo bitwaye n'ibyo wifuza, kandi kwifuza ntawe utifuza. Ntawe utifuza. Hanyuma undi muntu nifuza kuzabona ari naye watumye nkizwa, reka mbivuge. Ndatanga nitangaza umuntu uzamumbonera ndamushaka. Reka mukubwira. Aravuga ngo singiza umwami ni mwiza, isi itararemwa yariho, shimo wankunze ntamuzi, shimwe ndirimba ni Yesu, aberaho si cyarimwe, sumuhemu kandi ntabeshya, aberaho si cyarimwe, sumuhemu kandi ntabeshya, arakomeye bitangaje, ndamuvuga ndamurata, aberaho si cyarimwe, sumuhemu kandi ntabeshya, arakomeye bitangaje, ndamuvuga ndamurata, aberaho si cyarimwe.
sumwe mukandi ntabeshya kandekera. Haleluya. Ariko nayo ko ntamuzi ninde. Uwo muhanzi yitwa Richard Ngendahayo. Arizo ni Dominique. Uwo muhanzi reka nange tangaza umuntu uzamumbonera. Kuko hako bundi mugani yagiye. Hari umuririmbyi uvuga ngo tuzataha igihe nikigera tuzataha. Akonya ngo fite ibyiringiro bifite ubugingo fite umugabane mu ijuru. Muri make iwacu none hanyuma hari ikintu nifuza turi kuri Richard Ngendahayo. Kambanze kuri Gitwaza. Nashaka kubikubaza Gitwaza. Ushaka guhura nawe Gitwaza. Urya ekambwira abantu ngo Imana ikurinde umuntu wakwicira izina cyangwa se wakwicira ubuhame cyangwa se wakuvuga nabi. Urabona jewe nkibaho ngaho iwacu ntaranakizwa pe. Baravuga ngo Gitwaza ngo agikuzimu, Gitwaza ngo agikuzimu, n'abantu muri quartier ukumva ngo agikuzimu. Noneho kubera ibibazo nari ifite n'ubukene bakavuga ngo kandi umuntu ugikuzimu ngo abafite amafaranga menshi. Ndabona ariko ubwo kahita kanza mu mutwe kandi utarakizwe ariko wajya kuzashaka Gitwaza akanyijyanira kuzimu bakanyihera amafaranga. Nuko byanjemo. Nari ifite mama wacu hariya mu Biryogo, ubwo narateze njyayo kuko nari nyiri umugatolike. Ndangije mbwira mama wacu ubwo nageze ari kuwa gatandatu mvuye i Butare uje kuri Gitwaza cyangwa ndamubwira ni rero nzajya mu kiriziya, nzajya mu misa ari kuri Semeshere niho twasengeraga iyo nabaga ndaho. Wari umukatolike? Nari nyiri umukatolike. Ariko naramubeshyaga mubeshya ko nzajya mu misa. Ndangije ndacurikanyura Rwampara njya gushaka ngenda nyoboza mwandangiye kwa Gitwaza bakamute ngo nyuraho ku iherezo ngerayo. None Gitwaza ese nta bimeze bite ubundi ngezeyo aba protocole baranyinjiza nasanze amamodoka menshi. Ubona ko kuba abantu ho kwa Gitwaza kushaka kwagiye kikozimu. Ubwo ndinjira maze kwinjira hasi hari huze njya hejuru turashize nditegereza. Ahari se Gitwaza icyo gihe yari atarinjira ariko yari ahari. Mbaza abantu se Gitwaza ariko ngo ndamukoreka naza, ariko ngezeyo mbona baririmbye, mbona baramye, mbona utarakizwa. Ntarakizwa. Noneho Gitwaza araza bakoma amashyi kuko nk'umushumba baramwemera cyane yanga baramukunda. Arigisha rero aza kwigisha ya jambo ry'Imana rya Yabesi. Yabesi sha rivuga ngo icyama ukama umugisha, yego, ukagura imbago zanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze. Yinjira mu mateka ya Yabesi. Aravuga ngo Yabesi bisobanura ngo gahinda mubabaro. Ni gahinda. Niko yavuze. Bimwe nagiye mbona maze Mose wigisha ibintu by'Imana, mbona ari no mu mwuka cyane ibyo bitwa ngo amavuta. None ako kanya ibitekerezo nagiye mfite byahise bihinduka. Ndavuga nese noneho Gitwaza no kumugeraho ntago byari byoroshye. Iyo numva ko ari umuntu ngiye nawe ati munshakiyeyo nanjye njyaneyo, nanjye kuzimu nge nigire gushaka amafaranga. Ariko ngezeyo mbonye ukuntu bari gusenga amaye ukuntu yigisha mpindura ibitekerezo. Noneho nabajije mu protocole ndamubaza ntese ari ukuntu wangeza kuri Gitwaza. Arambaza ngo usengera mu yihe zone. Sanga nta zone n'ubwa mbere naje cyakora barambwa ati ukomeza uze ntago ari kuboneka. Urumva ari ukuntu bareba umuntu abantu ubwa mbere bakabona mbese bigize. Ariko muri make akuma rwose ura Gitwaza bamuvuze kuva kera. Ariko
njye ndamukunda kandi cyane. Bana cano ye niyo cano nabanje yanditseho Gitwaza, niyo nabanje gukora subscribe nkimara gutunga touch. Noneho rero dukomeje, Gitwaza yari atarinjira abarinjiye, naho nari ntarakizwa pe. Mbaza umuntu rero ni Gitwaza umunyereke, ndamushaka. Arinjira, maze kwinjira baramwakira, yigije ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya mbere cy'Ingoma ibice 4 umurongo wa 9. Yavuga sinzaryiba iryo jambo. Yavuze ngo Yabesi yarushaga bene se icyubahiro, kandi nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ati namubyaranye agahinda. Yabesi atakambira Imana ya Isiraheli ati icyamukampa umugisha rwose, ukagura imbago yanjye, kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze. Nuko Imana imuha ibyo yasabye. Amen. Amen. Iryo jambo akimara kurigisha arayisono, aravuga ngo Yabesi ngo rirasobanura ngo ni gahinda. Yego. Ngo gahinda mubabaro. Wagiye uje kuri Gitwaza akujyane kuzimu nawe reba amafaranga umva atangiye kubwiriza Yabesi. Umva atangiye guhera Yabesi. None asobanura kuri Yabesi ngo ko mama we yamubyaranye agahinda. None akimara kuvuga iryo jambo mpita nibuka agahinda afite, ngiyewe agahinda ngiyewe mfite kubupfubye n'iki. Ntabwo yarege mfubye gusa, sinaye mfubye gusa, ariko nawe ubwo numva nandi mu icyo cyiciro nkumva mfite agahinda. Kandi buri wese agira agahinda. Buri wese agira agahinda, ararisobanura. Arisobanura numva umunezero. Arahavuga ngo atakambira Uwiteka. Amaze gutakambira Uwiteka ngo Imana imuha icyo yasabye. Kweri. Haleluya. Amen. Nanjye numva muri ngewe agahinda afite n'ibibazo afite, nkwiye kwegera Imana, nkwiye gukizwa. Dusohotse amateraniro yarangiye, ubwo hari hagiyemo irindi teraniro, mbaza umuprotokole se Gitwaza namubonane. Arambaza ati usenya muri hezone, ariko urumva bwari ubwa mbere ntibyakunda, ndavuga ngo nzagaruka. Ariko sinagarutse kuko nahise nsubira i Butare. Noneho rero umuntu nifuza kubonana nawe Richard Gendahayo. Urumva ugiye kwa Gitwaza, ugiye kureba, ugiye kumura ngo kujyane kuzimu, uhageze ahubwo umva ijambo ry'Imana. Mpageze mumva wa muntu banga gikuzimu ahubwo avuga iby'Imana. Niyo mpamvu rero buriya Gitwaza niyo umuntu avanga gikuzimu, ibyo bamuvugaho bibi byose ntago Imana yamwenga gikuzimu cyangwa ntajyayo. Ibyo sinanabishinzwe. Ubwo giyewe ndeba ijambo yavuze nkarimukuramo, rigatuma umutima wanjye ukira ndetse bohoka, ndetse n'ibyo nibwiraga bikamvamo. Bumvuge ngo ndashimira Imana. Bumva nagiye nshaka kugikuzimu, ariko numva ibintu by'Imana binjemo. Noneho sasa nkimara kuva aho kwa Gitwaza, ubu naje gusubira i Butare, ko ngenda ya ntego ntanamubonye. Ariko ngeze mu rugo hari iyi ndirimbo naririmbye ya Richard Gendahayo ivuga ngo si umuhemu. Ndumva icyo gihe yaragezweho. Indimo zikazigiramo ziwe zijyamo na ya yindi ngo niwe ngo ntumbero yanjye ni Yesu. No nk'ibyo ndayizi, nuko turi mu kigana, ariko nzaririmba. Hantu hageraga ngo haleluya wasiwe, namenye ko ntari uwawe, nabonye uwo nihisha mu byose, nzahubwira yumve, nzahungira muri we, nzamubwira yumve niwe. Haleluya. Amen. Izo ndirimbo ziragenda ziramfata, zirancengera. Zimaze kuncengera, ni ukuri kw'Imana byatumye gukizwa. Ngendeye kwija ngo si umuhemu kandi ntabeshya. Hanyuma icyo gitabo kivuga ngo wasiwe, namenye ko ntari uwawe, nzahungira muri we, nzamubwira yumve. Izo ndirimbo
na za zindi zaramfashije ndagenda ndakizwa. Nta muntu wigeze aza kumbwiriza kwa kundi bayendaga gukora amavuna ndabona kundi ubu ninde nahungiraho, si umuhemu nyine. Kuba abantu bahemuka kandi abege ndabona reka njye gushaka uyu muntu udahemuka, si umuhemu. Yewe numva arambwirije ntamuzi ni hehe nahungira, ndaba ngo reka mpungire kuri we. Yesu niwe nifuza, niwe nabonye. Hanyuma rero Ngendahayo arafasha. Itangazo ndumva ashaka kubona Richard Ngendahayo tukavu mu Rwanda, niba aba mu Rwanda nashatse na nimero ye ngo mubwire ngo mu munyago ufite nanjye ndimo. Abazaho Ngendahayo Richard ari ubwo batwandikira muri muri comment baturangire bari mu Rwanda batubwire, bari hanze y'u Rwanda batubwire, cyangwa se nk'umuntu bafite nimero ze yaziduha muri comment. Kuko kambabwire ngo tuzataha. Yego. Nkuko aririmba bavuga ngo tuzataha, igihe nikigera tuzataha. Yego. Wango ufite ibyiringiro, ufite ubugingo, ufite umugabane mu ijuru. Ngewe rero nge nzataha kandi numva ndabihamya yuko nzajya mu ijuru. Rero mu munyago Ngendahayo Richard afite nanjye mbabazi ndimo. Niyo mpamvu nifuza bitewe n'ibyo ngiye mbona, bitewe n'ubuhamya, ninde muntu aba wanyireye imbuto, ninde muntu nabonye mbese Richard Ngendahayo. Ndi kumva mushaka kuzabana nawe, nimba bamuzi ari mu Rwanda atari mu Rwanda, niba abaho mbese Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Bigaragara ntabwo yapfuye aracyariho, ahubwo si nuko umuntu atamenya nta makuru yafite. Hanyuma rero ubwo biri mu bintu bitumye nkuru yicana. Ikindi buriya nigeze kukubwira ngo ngewe ndeba akantu ufata nakuye ku muntu. Iyi cano njya kuyikora ngira igitekerezo, kandi rya shuri nakubwiye Imana yarambwiye ngo nagira ngo nkwigishe umuntu ko abantu bose bari mu rusengero atari ko bakijijwe. Noneho ubwo ikintu natekereje, naravuze nti ubundi ubu muri iyi minsi ninde tuzizera, bizagenda gute? Abana reka nkore iyi cano abantu bazaze bayiruhukireho. Ubwo ni nabwo rero nafashe igihe kuva muri uwo mwaka ushize soma Bibiliya. Ubu tuvugana Bibiliya nayirangije kuyisoma. Nabwo nafashe umwaka nahura n'icyo kibazo, navuga ngo cy'abantu nyine uzi ko wenda ayo makuru sinzi niba warayamenye. Umuntu w'umwarimu wambeshye ngo naramurikodinze kandi ntaramurikodinze, kubera yuko nyine yarampagaritse ngo namurikodinze, ibintu birakomera. Abantu mbese ndi zirakoberana. Noneho akajya abwira abantu ngo recording ngo yazoherereje abantu batandukanye, ngo bo hanze, ngo ndetse ngo na recording ndazifite. Noneho abantu bambaje tese runaka uriya mwarimu waramurikodinze. Ndavuga ni oya, ntago namurikodinze, arambeshyera. Yumvise ko nyina nisobanura ahita ahindura ngo nagira ngo mutere ubwoba, ngo naramubeshye, ngo ntabwo namurikodinze, ngo nagira ngo mutere ubwoba. Kandi abantu abibwiye hariya burya n'abantu bareba barafata se ko yavuze ko message zifite, none akaba tubwiye yuko ngo yamutera ubwoba, bimeze bite? Je nabwiye abantu rwose niba message zifite azazibereka, ashyire kuri mikrofone azibumvisha. Age byo reka tubyero ubwo muri iyi minsi buri wese afite uko azazwa n'Imana. Tureke uruhimbi barwigaragureho abantu bagere. Rero hari umuntu umwe yatumye soma Bibiliya, mukubwire ninde bihabanye nuko mubitekereza. Nayaga mbona wa pastor Claude Niyonzima, uyu witwa ngo Imana ifite PS, niyo iri gusiga biri gutukana. Utukana ako kantu rero ngiye ngubwaka namukuyeho. Ibindi hari igihe atarashinga cano yakoraga ibiganiro, noneho akajya impaka, ariko nkumva jombyemo ijambo ry'Imana ngo birivuga gutya. Ndabona ariko uyu muntu uvuga Bibiliya mu mutwe kandi akayivuga ari kujya impaka cyangwa se gutya, ngewe wayisoma nayo nkazayikoresha ibintu byiza,
singe nyishyira we namukujya impaka akogewe nakamukuyeho nabone ryaje tunjya gusoma Bibiliya ndabantige nashaka kuranganiza TV sinzarisobanura wenda nkuko wese arisobanura uko umwuka azansobanurira nicyo nzavuga ngewe ndashaka guha ibintu by'ijambo ry'Imana nta muntu nzavuga kuri cano nta matiko abantu baze abohoke ndifuza no kuzakora nibature buri nibature mu gitondo murakoze. Hanyuma turagushimiye cyane kuba utubwiye intego imijyana imigambi yawe urakoze cyane. Ubwo rero umuntu wese ubonye iki kiganiro akore subscribe share like comment sangiza n'abandi tujye tubana mu biganiro byacu ko bikurikirana 5 kuri 5. Hanyuma mwese mwabanye natwe turabashimiye ibiganiro byacu nakagaruka Shalom cawo nyine kugira ngo tubamenyeshe gahunda ya mwajya mukuru ibiganiro byambabazi ni kuringaniriza TV nkaho bikurikiranye uri kuyiramiro TV jya kuringaniriza TV kore subscribe share like comment sangize n'abandi tujye tubana mu biganiro byacu nyine nkuko bikurikirana 5 kuri 5 ibiganiro byacu nakagaruka. Shalom ciao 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 ciao.